Mana turagushimye mu izina rya Yesu izina rifite ubutware n'ubushobozi witwa ndo kandi zahora yiteka ryose kuko ari nta rindi zina twahaye mu isi no mu ijuru ryo gukizwamo usibye rya Yesu Kristo w'i Nazareti muri aka kanya dushimye imirimo n'ibitangaza ukora kubwa Ezekiel Rukundo kubwa Francois Uwihoreye Karosi kubwa Pasiteri Hakizimana Justin abo bose mwami Imana bagaragaraga nk'abantu badasobanutse imbere y'amahanga na social media bitewe n'amagambo bateranaga umunsi ku wundi ariko aka kanya ugaragaye nk'Imana rurema Imana ishobora byose ubwo Pawulo ageraga muri Atenayi yasanze icyapa cyanditswe ngo Imana itamenyekana arababwira ati ngiye kubabwira Imana rurema yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibintu byose iyo niyo Mana ikwiriye gusengwa iyo niyo yashyizeho imbibi z'ibihugu nanjye muri aka kanya ndagushimiye kubwo umuhuro mwiza kubwo umubonano mwiza aba bagabo babashe kugira ibiganiro byiza bongeye gusubira mu mutima Karosi agiye gusubira kwa Ezekiel. Ezekiel agiye gusubira kwa Karosi. Kristo agiye gusubira kwa Karosi. Twese twongeye kwibona nabo. Aka kanya turagushimiye. Ibimenyetso n'ibitangaza bikomeza gukoreka. Buri munyarwanda wese wumva ikinyarwanda. Abari hirya no hino ku isi yose. Reka data twese banezezwe n'iki kiganiro. Turagushimiye ku gihe rukwiko. Baravuze ngo dusabe tuzahabwa dushake tuzabona dukomeze tuzakirwa. Buri muntu wese mu rugero agera muri ijwi azagezwa. Kandi Gaburiyeli yari atubwira mu butumwa bwiza bwa Luka 17 umurongo wa mbere. Mu bisitaza ntibizabura kubaho ariko ababizana bazabona ishyano aka kanya Ezekiel abonye ko atagomba kuba igisitaza Karosi abonye ko ataba igisitaza Ezekiel cyangwa se Kristo ntabwo ari igisitaza ahubwo basanze data twese ibyiza ariko bajyana mu ijuru kuwa n'amatwi abiri n'amazuru yose n'amakuru yombi n'amaboko yabo yose kuko ijambo ryari ravuga ngo ibyiza bene uwo nguwo usitaza abandi ni uko yakuwe kwavaho akajya mu ijuru afite ukuntu gukiranutse bakiranutse kuri ibi cyo rero dushimiye Apotre Ntambara Satani dushimiye Bishop Gerard dushimiye abavandimwe bose twari turi kumwe muri iki kiganiro hirya ya kamera Mana batumye ibintu bijya ku murongo buri Imana rurema buri Imana ivuga bikaba bategekamwa kamera buri muntu wese turasaba kujya mu data twese ntabari twe izina rye ntabwo icyubahiro Pawulo yaravuze ngo akiri umwana yavugaga nk'abana agakora nk'abana ariko amaze gukura avuga iby'abantu bakuru akora iby'abantu bakuru arongera avuga ngo naho yavuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko atagira urukundo yangaba rwose natwe muri aka kanya urukundo rwawe nirwo rutwuzuye bituma singiyo singiyo do ti zekelemo none erega nje nteye abantu ibyishimo n'isi n'Imana n'Imana y'indebye ngo irateka nukuri ari umuhanuzi wawe impanuri birishima Yego reka dutangire ikiganiro duseka ariko reka mbere na mbere yuko dutangira kino kiganiro reka nsabe umuntu witwa Baraka umuntu witwa Ezekiel agiye gusengera kino kiganiro ndaza kukwereka ukundi kuntu uza kubigenza asengere kino kiganiro kugira ngo kigire abantu gifasha kigire abantu kigusha urakoze nyakubahwa Uwiteka Imana ishobora byose turagushimiye ko hanyuma yuko turi abantu wowe uri Imana ishobora byose tugushimiye ko yaba nge wantoranyirije kwitwa Ezekiel nkaba umukozi wawe ushimiye ko Karosi wamutoranyije kwitwa Karosi akaba umukozi wawe ngushimiye yuko Juste wamutoranyije kwitwa Juste ariko akaba n'umukozi wawe ishimwe n'icyubahiro nibibi byawe tugushimiye kutadutoranyije nk'abisi ahubwo wadutoye mu bisi uduhindura bijuru ushyirwe hejuru ariyo mpamvu uko tubwiriza abandi guhinduka bikwiriye kubanziriza kuri twe kubera kuri data wa twese mwiza turagushimiye rero kuduhaye
muri uyu mwanya tukicara turi batatu zina ryawe nirihabwe icyubahiro n'utwemerere utweze kandi udutunganye weze akanwa kacu weze ibyo tugiye kuvuga weze n'imitima y'abadukurikiye ibyo twavuze abo byakomerekeje abatabyumvaga ngo babihe agaciro abo byaserereje nabo beze kugira ngo bakurikire iki kiganiro arabera kwirukanya imbaraga zose z'abadayimoni dutwitse imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu uyobora umunyamakuru ugiye kutubaza uyobore njyewe uyobore Karosi uyobore Juste kandi uko tubabarira twicaye muri iki kiganiro abari kusanga n'imiryango yacu kugira ngo imbabazi duhawe n'imiryango yacu zihabwe kandi bibinyungu zacu n'iz'imiryango n'iz'igihugu cyacu muri rusange n'iz'abadukurikira abakurikira ama YouTube channel yacu bibinyungu za buri wese mu izina rya Yesu binabera isomo n'abandi bose kubera kuri Imana ishobora byose urakoze ngaho nukomeze kubana natwe dushyigikire mu izina ry'Uwera Kristo Yesu tubisabye twizeye amen amen Imana ishimwe cyane wari gusenga nkumva nahanura abundi hari icyo ari kijuru riteganya ijuru ni ijuru umunsi Petero yezwaga yahishuriwe Yesu yego araje aravuga ngo uri Kristo umwana w'Imana noneho Yesu asubiza Petero amubwira ngo urahirwa Petero kuko atari inyama n'amaraso biguhishuriye ibyo nanjye ndirahiriye nzubaka itorero kuri wowe n'amarembo y'ikuzimu naho yahaguruka ntabwo azarinyeganyeza turashimira Imana ko itorero ryubatse kuri twe amatorero y'ikuzimu ahaguruka ariko ntirinyeganyeza Imana nihabwe icyubahiro niyo mpamvu twujujwe kandi tutanujujwe muri iki kiganiro ntago byari ibimenyetso bihamya yuko twahamagawe koko ibi ni ibihamya bigaragaza yuko abantu baba barahamagawe Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro amen yego yego abakurikira iki kiganiro cyangwa abakurikiye zino cano nakire telefone y'uwitwa Karosi wihoreye Francois arambwira ati rero Arden iyo nsaba nk'umukristo kandi ugira umutima nama nanone nkaba n'umunyarwanda kuko umuntu ugira umutima akaba n'umunyarwanda aratekereza agira umutima muhanano cyangwa se agira umutima umuhana ukamubwira ko yakoze ikibi ukamubwira ko donc ukamucira urubanza niko navuga kuko Imana itubwiye ngo ntabwo ishaka amazu yacu nta nubwo ishaka ikindi kindi ishaka umutima kandi umutima ukeye Pawulo nawe yaravuze ngo roho nzima mu mubiri muzima yego rero Karosi yarahamagara arambwira ati mu by'ukuri ahashize ari amakimbirane nagiranye n'abavandimwe njya ku karubanda ngenda mbashinja ibintu byinshi bitandukanye ndetse ninjira n'umuryango wabo yewe ku buryo mva kuwo dusanganywe nkajya kumutera mu muryango we umugore n'abana abantu rero ntago na umeza nicaye gutya ngo miceceke nitwe ko ndi umukristo nambwira ngo nshaka guhura n'abo bantu tukicara tukaganira nkuko ijambo ry'Imana bivuga ngo ibyaha bifurirwa hehe mu gikari iyo mwene so yakosheje ntago umujyana kuri social media ahubwo uramu hamagara ukamuhana ukamugira n'inama Karosi arahamagara rero yifuza kwicarana n'aba bagabo kuri social media abantu benshi bumvaga bidashoboka Karosi ijambo ni irya kuki watekereje kwicarana na Zakiyeri ndetse na Juste nk'umukristo hari ibyo umuntu aba yatekereje ugasanga wenda abantu mwarabanaga cyangwa se wenda muranaturanye musangira urari aho mutuye kontura kimisagara Ezekiel agatura kimisagara uyu nawe agatura hano za hafi ya za Ruyenzi ariko byanze bikunze duhura mu murimo umwe w'Imana ubwo rero mu bihe byatambutse nakoze ibiganiro kuri bo nafashe umwanya wo gukora ibiganiro kuri bo wenda kubwa ibyo tutari duhurijeho rero nyuma nza no kubakomeretse kuko buryo yuvuga ugira ugenaje guterwa nabyita nk'umujinya ubu umuntu niho ntiwabura byanze bikunze ko hari abandika amakomanteri ariko nawe buriya
wandika komanteri nawe bikubaye ushobora kugira gura nk'abakristo kuko Ezekiel turaziranye tumaranye igihe kirekire si nibyubu hashize imyaka myinshi ikindi kabiri Ezekiel dusa n'abajya gusingira turangana mu bundi buryo so naje rero kwitekereza nsanga Justin umuvandimwe cyane ko wenda abantu batubonye ubu ariko hari ibihe twagiye tubanamo bitanasimbura urwango rutasimbura urukundo twagiranye ndatekereza ndavuga nti rero byanze bikunze usibye ko abantu wenda bazana bivuga ukundi kuko ubutwe ni urugamba rwatangiye abantu nyuma yaho bazavuga byinshi ariko ndavuga nti tugomba kubonana kuko nubundi Corode Pasteur yashatse kuduhuza mbereho ariko ntitutarabyumva neza usanga sinabyumva Ezekiel ntiyabyumva mpita mvuga ubu rero nicyo cyari igihe cy'Imana numva rero uyu munsi naza tukahura Ezekiel abimenye yahisa abyumva vuba rero dusanga nicyo gihe cy'Imana ndavuga nti nk'umuntu wakomerekeje Ezekiel ngakomeretsa na famiye ye wenda navuze byinshi sinabisubiramo abantu babonye ibiganiro kuko nateye kamera mvuga kuri Carlos TV ndetse no ku bindi binyamakuru byagiye bitubaza nagiye mvugamo byinshi bite nibya duhereye ku by'uyu mugabo Imana igaragaje wenda nge nabivuga gutyo kuko nibishaka uyu munsi wenda ibyo twavugaga byose byagiye bisohora bikaza bikagera kuri uyu ntabwo ubundi jyewe natekereje nsanga ntabwo twapfa ko wenda uyu ngo dupfe uyu nziranye nawe wansuye nkamusura agakora byinshi urumva ko twagiye dupfa ku bintu bya Mutesi uriya mudamu Mutesi ndumva ari nawe byakomereye habaho kusubirikanya no kumubwira no kumuvuga mu magambo akomeye so numva rero nk'umukozi w'Imana nk'umuntu nzayobora groupe kuko nubwo nayoboraga ariko nubundi nari mbohanye na Ezekiel na Justin ndetse na ba Corode sibye kuba twasabanye imbabazi mu bundi buryo ndavugani rero ndaza nce bugufi imbere y'Imana n'imbere yabo mbasaba imbabazi rero navuga ngo Ezekiel umbabarire umbabarire narakuvuze ndetse ndawenda nashyiramo no kushyashyariza no kuba navuga mu mujinya ndagusebya umbabarire n'Imana imbabarire wenda mugeniwe nawe umusabira imbabazi sibye ko n'ikiganiro wenda zakibona ntabwo ari puranka ahubwo ngiye ngusabye imbabazi mbikuye ku mutima umbabarire mu buryo bugaragara wenda nta mukiranutse ubaho kuko hari ibyo wenda naba naravuze bikanamukomeretsa cyangwa bikagukomeretsa naravuze ngo sinakongera kwicarana nawe ariko nsanga ijambo ry'Imana riravuga ngo nubundi umwanzi we nakubabaze uzamubabara kangahe nsanga ndatsindwa kuko ryaravuze ngo yakubabare akarindwi ka mirongo irindwi numva rero ngusabye imbabazi mbikuye ku mutima nawe Justin ngusabye imbabazi mbikuye ku mutima nk'umukristo mu mbabare n'Imana imbabarire n'abanyarwanda ni abatameze neza mudukurikiye aho muri hose rwose mwihangana ariko none musenga Imana kugira ngo ibyo bihe by'umwijima biganje ubuzima bwanyu bibe byabasha gutandukana namwe kuri screen zacu muri kubona ko turi kumwe n'aba bagabo batatu mbere na mbere ka nkifurize cyase ngo yikaze udukurikiye cani yariyo yose dukurikiranyeho ari kure kure bakino kiganiro abantu benshi badukurikiye bifuza cyangwa se bumvaga ko kitashoboka ariko byakunze ko tuganira n'aba bagabo batatu bari kumwe ndetse binakunze amasaha yegeye cyangwa se tukuzeho ariko kubera Imana ibi nabyo ni ukubera Imana Ezekiel umeze ute turashima Imana yaremye isi n'ijuru urakomeye Imana iraturinze Uwiteka aracyari ku ngoma nta kibazo rwose ndabona ukeye nari ariko Imana itanze ikote twambaye ikote rero simeze ute ndaho ndashima Imana urakomeye cyane Imana ishimwe cyane amen nawe ndabona umeze fresh nta kibazo yee nanjye ndaho yego Imana ishimwe amen aho uhora bambaye neza nta kibazo rwose uko biri kose ni gake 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 kabisa kuko untegeka ibyo nkora imikoro y'ishamaje iyi ngiyi
nyizimye nonge nyicane yizimye kureho eh reka nyikureho yiste meze tese ndaho ndakacyaze uri giye nyonye ndaseke none ereka nje nteye abantu ibyishimo nisi ni imana eh ni imana y'indebye ngira seke wowe se eh oya nukuri oya nukuri ari umuhanuzi wawe impanuri eh umuntu izavuga ngo imana ikurebye gira seke birishimo Yega reka dutangire ikiganiro duseka ariko reka mbere na mbere uko dutangira kino kiganiro reka nsabe umuntu witwa Barak umuntu witwa Ezekiel agiye gusengera kino kiganiro ndaza kukwereka ukundi kuntu tuza kubigenza asengere kino kiganiro kugira ngo kigire abantu gifasha kigire abantu kigusha urakoze nyakubahwa Uwiteka Imana ishobora byose turagushimiye ko hanyuma yuko turi abantu wowe uri Imana ishobora byose tugushimiye ko yaba nge wantoranyirije kwitwa Ezekiel nkaba umukozi wawe ushimiye ko Karosi wamutoranyije kwitwa Karosi akaba umukozi wawe ngushimiye yuko Juste wamutoranyije kwitwa Juste ariko akaba n'umukozi wawe ishimwe n'icyubahiro nibibi byawe tugushimiye kutadutoranyije nk'abisi ahubwo wadutoye mu bisi uduhindura bijuru nushyirwe hejuru ariyo mpamvu uko tubwiriza abandi guhinduka bikwiriye kubanziriza kuri twe kubera kuri data wa twese mwiza turagushimiye rero kuduhaye uyu mwanya tukicara turi batatu zina ryawe nirihabwe icyubahiro nutwemerere utweze kandi udutunganye weze akanwa kacu weze ibyo tugiye kuvuga weze n'imitima y'abadukurikiye ibyo twavuze abo byakomerekeje abatabyumvaga ngo babihe agaciro abo byaserereje nabo beze kugira ngo bakurikire iki kiganiro arabera twirukanye imbaraga zose z'abadayimoni dutwitse imbaraga z'umwijima n'izina rya Yesu uyobora umunyamakuru ugiye kutubaza uyobore ngewe uyobore Karosi uyobore Juste kandi uko tubabarira twicaye muri iki kiganiro abari kusanga n'imiryango yacu kugira ngo imbabazi duhawe n'imiryango yacu zihabwe kandi bibinyungu zacu n'iz'imiryango n'iz'igihugu cyacu muri rusange n'iz'abadukurikira abakurikira ama YouTube channel yacu bibinyungu za buri wese mu izina rya Yesu binabera isomo n'abandi bose kubera kuri Imana ishobora byose urakoze ngaho nukomeze kubana natwe dushyigikire mu izina ry'Uwera Kristo Yesu tubisabye twizeye amen amen Imana ishimwe cyane wari gusenga nkumva nahanura abundi hari icyo ari kijuru riteganya ijuru n'ijuru umunsi Petero yezwaga yahishuriwe Yesu yego araje aravuga ngo uri Kristo umwana w'Imana noneho Yesu asubiza Petero amubwira ngo urahirwa Petero kuko atari inyama n'amaraso biguhishuriye ibyo nanjye ndirahiriye nzubaka itorero kuri wowe n'amarembo y'ikuzimu naho yahaguruka ntabwo azarinyeganyeza turashimira Imana ko itorero ryubatse kuri twe amatoro y'ikuzimu ahaguruka ariko ntirinyeganyeza Imana nihabwe icyubahiro niyo mpamvu twujujwe kandi tutanujujwe muri iki kiganiro ntago byari bimenyetso bihamya yuko twahamagawe koko ibi ni ibihamya bigaragaza yuko abantu baba barahamagawe Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro amen yego yego abakurikira iki kiganiro cyangwa abakurikiye zino channel nakire telefone y'uwitwa Karosi wihoreye Francois arambwira ati rero Arden niyo nsaba nk'umukristo kandi ugira umutima nama nanone nkaba n'umunyarwanda kuko umuntu ugira umutima akaba n'umunyarwanda aratekereza agira umutima muhanano cyangwa agira umutima umuhana ukamubwira ko yakoze ikibi ukamubwira ko donc ukamucira urubanza niko navuga kuko Imana yitubwiye ngo ntabwo ishaka amazu yacu nta nubwo ishaka ikindi kindi ishaka umutima kandi umutima ukeye Pawulo nawe yaravuze ngo roho nzima mu mubiri muzima yego rero Karosi yaramagara arambwira ati mu by'ukuri ahashize ari amakimbirane nagiranye n'abavandimwe
njya ku karubanda ngenda mbashinja ibintu byinshi bitandukanye ndetse ninjira n'umuryango wabo yewe ku buryo mva kuwo dusanganywe nkajya no kumutera mu muryango we umugore n'abana abantu rero ntago na umeza nicaye gutya ngo miceceke nitwe ko ndi umukristo nambwa ngo nshaka guhura n'abo bantu tukicara tukaganira nkuko ijambo ry'Imana bivuga ngo ibyaha bifurirwa hehe mu gikari iyo mwene so yakosheje ntago umujyana kuri social media ahubwo uramuhamagara ukamuhana ukamugira n'inama karose arahamagara rero yifuza kwicarana n'aba bagabo kuri social media abantu benshi bumvaga bidashoboka karose ijambo ni iryawe kuki watekereje kwicarana Ezekiyeli ndetse na Juste nk'umukristo hari ibyo umuntu aba yatekereje ugasanga wenda abantu mwarabanaga cyangwa se wenda muranaturanye musangira ari aho mutuye kontura Kimisagara Ezekiyeli agatura Kimisagara uyu nawe agatura hano za hafi ya za Ruyenzi ariko byanze bikunze duhura mu murimo umwe w'Imana ubwo rero mu bihe byatambutse nakoze ibiganiro kuri bo nafashe umwanya wo gukora ibiganiro kuri bo wenda kubwa ibyo tutari duhurijeho rero nyuma nza no kubakomeretse kuko buryo yuvuga ugira ugenaje guterwa na byita nk'umujinya ubu umuntu niho ntiwabura byanze bikunze ko hari abandika amakomanteri ariko nawe buriya wandika komanteri nawe bikubaye ushobora kuwugira rero nk'abakristo kuko Ezekiyeli turaziranye tumaranye igihe kirekire si n'ibyubu hashize imyaka myinshi ikindi kabiri Ezekiyeli dusa n'abajya gusingira turangana mu bundi buryo so naje rero kwitekereza nsanga Justin umuvandimwe cyane ko wenda abantu batubonye ubu ariko hari ibihe twagiye tubanamo bitanasimbura urwango rutasimbura urukundo twagiranye ndatekereza ndavuga nti rero byanze bikunze usibye ko abantu wenda bazana bivuga ukundi kuko ubutwe ni urugamba rwatangiye abantu nyuma yaho bazavuga byinshi ariko ndavuga nti tugomba kubonana kuko nubundi Corode pasteri yashatse kuduhuza mbereho ariko tutarabyumva neza usanga sinabyumva Ezekiyeli ntiyabyumva mpita mvuga ubu rero nicyo cyari igihe cy'Imana numva rero uyu munsi naza tukahura Ezekiyeli abimenye yahise abyumva vuba rero dusanga nicyo gihe cy'Imana ndavuga nti nk'umuntu wakomerekeje Ezekiyeli ngakomeretsa na famiye ye wenda navuze byinshi sinabisubiramo abantu babonye ibiganiro kuko nateye kamera mvuga kuri Carlos TV ndetse no ku bindi binyamakuru byagiye bitubaza nagiye mvugamo byinshi bitewe n'ibya duhereye ku by'uyu mugabo Imana igaragaje wenda nge nabivuga gutyo kuko nibishaka uyu munsi wenda ibyo twavugaga byose byagiye bisohora bikaza bikagera kuri uyu ntabwo ubundi jyewe natekereje nsanga ntabwo twapfa ko wenda uyu ngo dupfe uyu nziranye nawe wansuye nkamusura agakora byinshi urumva ko twagiye dupfa ku bintu bya Mutesi uriya mudamu Mutesi ndumva ari naho byakomereye habaho kusubirikanya no kumubwira no kumuvuga mu magambo akomeye so numva rero nk'umukozi w'Imana nk'umuntu nzayobora groupe kuko nubwo nayoboraga ariko nubundi nari mbohanye na Ezekiyeli na Juste ndetse na ba Corode sibye kuba twasabanye imbabazi mu bundi buryo ndavugani rero ndaza nce bugufi imbere y'Imana n'imbere yabo mbasaba imbabazi rero navuga ngo Ezekiyeli umbabarire umbabarire narakuvuze ndetse ndawenda nashyiramo no gushyashyariza no kuba navuga mu mujinya ndagusebya umbabarire n'Imana imbabarire wenda mugeniwe nawe umusabira imbabazi sibye ko n'ikiganiro wenda zakibona ntabwo ari puranka ahubwo ngiye ngusabye imbabazi mbikuye ku mutima umbabarire mu buryo bugaragara wenda nta mukiranutsi ubaho kuko hari ibyo wenda naba naravuze bikanamukomeretsa cyangwa bikagukomeretsa naravuze ngo sinakongera kwicarana nawe ariko nsanga ijambo ry'Imana riravuga ngo nubundi umwanzi we nakubabaza uzamubabara kangahe
usanga ndatsindwa kuko ryaravuze ngo yakwabari akarindwi ka mirongo irindwi. Numva rero ngusabye imbabazi mbikuye ku mutima, nawe geste ngusabye imbabazi mbikuye ku mutima nk'umukristo, mumbabare n'Imana imbabarire n'abanyarwanda nabo mbasabye imbabazi. Yego yego. Ezekiyeli Carlos arakoze cyane ati ngewe natsindwe n'ijambo ry'Imana, nyuma yo kumenya icyo ndicyo imbere y'Imana, ijambo ry'Imana riransinda. Nyaboneka abantu mudukurikira, mukurikira ibiganiro byacu, ibiganiro mujya mukurikira, bamwe na bamwe mukabyita amatiku, abandi mukabyita ibibaruhura, abandi mukita abatumirwa twazanye abakomediye. Ariko ibiganiro dukora ahangaha hari igihe nyine birenga wanamugani, bikarenga sinzi ukuntu, bikarenga ubunyarwanda, bikarenga ubukristu, noneho tukamera nk'abakorera Satani ku buryo nyine ubona watatse umuntu ku buryo byandi twitaga guhana birengereye, ukabona nk'umuntu mwangishije nk'abantu mwemwe uyomba dukora n'ibiganiro twata ku muntu tuvuga ati nk'uburibi iri kureba he, kuki mudafunga ingegera, tukabikora kandi tukabivuga dushize amanga. Ariko mu by'ukuri iyo uri umukristo, iyo uri umunyarwanda ugasubira inyuma usanga bakoze amakosa. Carlos nawe ndamushimiye, ariko Carlos uko byagenda kose yaravuze Ezekiyeli na Juste nabo turaziranye niba baracecetse simbizi, ariko waretse nkivugira. Ariko ndashimira icya mbere, reka mbanze nshimire Imana kandi nshimire Carlos. Iki ni kimwe mu kimenyetso biba bigaragaza kuko k'umuntu ari umukristo, yifitemo ubukristo. Ntabwo kuba umukristo ari ukutisanga wakoze icyaha, ahubwo ushobora kwisanga wakoze icyaha, ahubwo indwara mbi ni ukwimenya ko wakoze iki icyaha. Mu by'ukuri Carlos ni umuvandimwe, twese tuvuka mu ntara y'Amajyepfo, avuka muri za Gisagara, nkavuka muri Ntyazo aho bita muri Nyanza. Twamenyanye za 2015 urumva aribwo twamenyanye, kandi Imana iduhuza ku bw'umwuka w'ubuhanuzi twembi wabaga muri twe. Ntago mugayira aho yamfashije cyangwa se aho yabanye nanjye, hari byinshi wenda namwigiyeho n'iji social media nazo ziri mu ari mu kintu cyatumye nazo nzimenya, kuko niwe zabanje kumenya, ariko nkajya njya niwe tuba abavandimwe. So mbonye mbere y'uko anyataka narabirose, karo ni ukuri narabirose kandi mbikubwije ndota nkubitirwa mu rugo kwa Carlos, ndanabimubwira nabajitse ndababwira. Biragaragara ko ari Satani wari uduteye, kuko yarankubise nanjye ndamukubita. Njyewe mu buryo yamvuze nanjye naramuvuze pe, naramuvuze yaramvuze nanjye ndavuka. Ariyo mpamvu hari aho yakoze akoramo ibyaha, ariko nanjye nkora ibyaha, nanjye sindi umwere, sinje kwigira umwere hano no ku muryango we. Yego yakomerekeje umuryango wanjye, ariko kandi nanjye nakomerekeje uwe. Icya kabiri ndashimira Imana yuko ibi nabyo bibaye impamvu itugarura no mu murongo. Tubanze tunabishimira Imana. Impamvu ya mbere, hari igihe Carlos nshobora kumurenganyiriza yuko yankubise, ariko nanone yari impamvu yo kugira ngo nisubireho, nawe akandenganyiza ko namukubise, ariko ari impamvu yo kugira ngo nawe yigire gute yisubireho. Iyo nsomye ijambo ry'Imana ivuga ngo ucyahwa kenshi agashinga izosi azavunika nta kizamukiza. So Carlos narakuvuze mbere yuko nkubabarira, nanjye banze umbabarire ku byo nakuvuzeho. Njya muri ribu kurega Carlos, njyana ikirego, ntigeje mbanza no guca ku mugore we, kuko Carlos nyine numva nta kintu namukorera, ariko ntabanje kugira ngo abanze akimenye. Impamvu nabanje kujya kubwira umugore we si ukugira ngo nkange umugore we, ahubwo nagira ngo aganirize Carlos wenda ngarurire hafi, noneho twiyunge, ahubwo dushaka uburyo dukemura ibibazo hanyuma twiyunge. Ntibyabaye ariko uyu munsi bigomba kuba. Njyewe ndamubabariye kandi mubabariye bimvuye ku mutima, nk'umuntu twabanye kandi dukomeje no kubana. Nari naravuze ati nupfa sinzaza gushyingura. Ibyo biri muri bimwe mu bintu byamurakaje. Ndongera ndavuga nturiyindyarya nk'uko nanjye yanyitaga umugome n'umwesikoro n'ibindi, ariko hejuru yaho ndi umukirisitu.
hari naho navuze ati jyewe Karose sinzicarana nawe ariko uyu munsi abantu nimuterenganyirize ko twicaye iyo umuntu ari mu burakari avuga byinshi kabiri iyo umuntu ataratsindwa n'urubanza aba yumva ari we mugabo ariko iyo umaze gutsindwa n'urubanza wemera guhana ndasaba imbabazi umuryango wa Karose nkasaba imbabazi madamu wa Karose kuko madamu wa Karose n'inshuti y'umuryango wanjye yaba Karose n'inshuti y'umuryango wanjye madamu wanjye yajyaga iwe kwa Karose akaba yanansangayo nanjye nkaba natumira Karose atuze kuzi wanjye urumva turabava hirya y'ibigano twakoraga byose turi n'abavandimwe umuryango wa Karose nta n'umwe utanze ndumva nanjye mu muryango wanjye nta utazi zina Karose rero Karose n'ukuri aho nagukomerekeje nka Ezekiyeli naho nagukomerekeje nshingiye kurejo hashize hawe by'umwihariko mu bigano nagiye nireferaho kugira ngo nanjye mbone uduhondesho two kuguhonda niko bimeze tujye tubwizanya ukuri bibaho cyane bibaho mbabarire mbabarire kandi nanjye wumve ko nkubabariye umuryango wawe wumve ko nkubabariye rwara ubyaro rwawe twakundanaga twahanaga utubombo n'uduki nabo bumve yuko nkubabariye yego hanyuma nabageni bacu twatahiye ubukwe yego nibyo nabo batubabarire kuko hari ibyo twakoze tubibashyiramo ariko byari birimo Karose yari Karose ubwe tubizanamo nabageni kandi ari inshuti zacu nabo bambabarire ntange imbabazi ndazitanze haba kuri bo haba no kuri Karose haba no ku muryango wa Karose no kubacuze bose muri rusange ntanze imbabazi rwose kandi wumve ko ntanze imbabazi binkuye ku bimvuye ku mugisha yego juste rero nawe ati ntabwo nzatangwa kuri kamera kitagenda neza nzakivuga ikigenda neza nkivuge ati n'abadushyiramo imyuka yo gushwana wabonye ariko ko amanuzi wa muhanuzi nubwo adakorera imana ariko imana ye iba yabuhereye mu muyaga kubera iki ndetse ko yavuga ati bagiye gutatana nk'uko muzi ngo barasubirana kampere kuri iryo jambo ntabwo imana yabyemera ariko ntabwo yabyemera ntekereza ko uyu buhanuzi ntabwo bwasohoye kandi si uko umupfobya kuko tumaje kubona ko Imana akorera itandukanye Yesu akorera yavuze ko yamubwiye kuva mu rugo ntago ari Yesu wabambwe kuko Yesu wabambwe avuga ko icyo Imana yafatanyije ntawe ushobora kugira ute kugitandukanye ese yavuze ko Imana ari yamubwiye ngo ave mu rugo yego ngo Yesu niwe wamukuye mu rugo rero njyewe nubwo mvuga menshi wese ko mbahasho nono ariko byageze kuri Karose ngiye Karose ndamukunda nyine bitari uburyarya pe kuko ibintu twayaga tuganira nkumva na ngiye nko kuva nkiwe agafata umwanya tukagarana nk'iminota 10 20 ndi kumubwira uko ntento bimeze nibiki kuko burya hari ukuntu umuntu abakurusha yaba n'igihumba kakima nkagenda ibintu rero bimaje kuba urumva byari baye ibintu by'ibibazo Ezekiyeli ni inshuti yanjye niwe wa mbere wanjyanye kuri radio abantu batatuzi turi abahanzi mwumva indirimbo zacu muryamye zikanabafasha yagiye njya mbona mupostinze nk'indirimbo zanjye abantu ntibamenye ko ari njye urumva niwe wa mbere wanjyanye kuri radio Ezekiyeli amuza n'abanyamakuru tukinana amafilime nyine twumva dufite ishyaka ryo kuzagera ahandi hantu mbamuye na Karose gutyo bivuye kuri Ezekiyeli Nuri ubwo Karose yakoraga ibigano nyine urumva ahantu uhita uhagarara nese mpagarana na Ezekiyeli turabanza turitegereza ariko muri uko kwitegereza nanjye naravuze naravuze by'ukuri cyane njye ndasaba imbabazi nk'abacuzi uko navuze ati abacuzi nta buyobozi mufite urumva urumva nari nakoze icyaha cyo kwangisha abakristo inta nari nakoze ikosa ryo kwangisha umushumba intama urumva ariko ni ukuri njyewe Karose ambabarire aho yambonyeho ikosa umugayo aho namukomerekeje ambabarire ndetse n'abadukurikiranye yaba umuryango mugari wa Karose TV n'ayandi macano yose yadukurikiranye bagiye batwibazaho nabo batubabarire njye ntago navuga byinshi
umudamu wa Karosi wahorana imbabazi ndabizi ubu nta navuga we yambabariye urumva babana bo nta n'ikibazo dufitanye urumva nekereza yuko rero kandi mu izina rya madamu wanjye kuko yakundaga kumbwira uti ntago ndiyumvisha ko Karosi ari we gusa Karosi ntago kijyayo kwa Karosi urumva nawe ntekereza yuko nawe uba ahita bohoka ahita bohoka uretse Imana idukubisa surprise ntitunabeshye n'abantu umugabo witwa Pasteur Claude Imana mu mugisha kuko niwe wakoze ibi bintu nyine Imana imukoreramo kandi natwe twumvira ijwi ry'Imana na pasi w'impanuro nawe Imana ibaho umugisha byukuri ahubwo bajyaga bavuga ngo YouTube ntabayobozi igira burya irabafite urumva irabafite rero ngiye Karosa mbabarire nanjye ku mutima wanjye ndamubabariye nuko mbabarire urumva noneho ubu abantu bagiye kongera kujya babona nyine tusubira kwa Karosa twishimye kuko ntabwo tubabaranye bya mbere ka tubabaranye bivuye hehe ku mutima ubu ngubu nyine kandi bindi mbyihoreye mwahita museka mu mwe mudukurikiranye ariko ibintu bigiye kugenda neza cyane urumva tugiye gusubira kwa Karosi dusubire kwa Ezekiyeli kongere tubeho neza kandi by'umwihariko icyo nakwizeza abantu nubwo batabona ko twabitangiye ariko twatangiye iburyo bwo gusenga ntekereza ko aribwo bugiye kuba bwishi kuruta ibindi bintu babonaga binyura ku YouTube channel yacu urumva twa ni gahunda turimo yo gusenga kukwezwa ni yezwe uwandu yagumye agira ute yandure byo tugomba guhitamo inzira imwe iyankuye iyo ikabakuri iyo n'abandi badukurikiranye ntekereza ko nubwo ariko harimo abari butujombi bikwasa ubu niteguye ngiye niyo mpamvu ubona nambaye agapira yego eh mujombi ariko Karosimani mu mugisha Karosimani mu mugisha nukuri ndaneza nimba ari ikintu kinejeje kuva navu ni iki kintu pe buriya gutakaza umuntu nubwo abantu babyita ibintu byoroshye ariko aba ari ikintu gikomeye gutakaza umuntu sinavuga ko ndi ku rwego ntakenera Karosi Karosi nawe ntiyavuga ko ari ku rwego atakenera ariko ukabona ibyo bintu nyine shitani yashatse kubivanga ni bishaka imana ko imana ni bishaka oya nagarije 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 ni bishaka uri butume bazaje batutuka ko twamwe nagari ni bishaka twebwe twaratewe twatewe twacunga izamu nitwacunga izamu hari ikibwiriza ngira kivuga ko imyambi yose shitana kurasha nagari kuyikinga ingabo hariho ikinga ingabo indi gahera mu mugongo cyasunduka gucika ukakubarura turashimira Imana rero yuko shitana atanesheje ahubwo Kristo anesheje Imana ishimwe shitana akorera mu bantu yego nyine yaciye hariya Umva ngo ubwize ukuri ibibazo twagiye tugirana twebwe ubwacu uko turi batatu nibishaka uwo Theogene muvuga nta ruhare abifitemo kuko akenshi twashingiye ku buryo twe twari tuziranyemo sibyo Karosi ashingira ukwanze nanjye nshingira uko munsi Juste nawe atangirira aho yamenyeye Karosi sibyo nanjye ntangiri n'abandi n'abandi aho yajyamenye nakumenyeye ariko mu by'ukuri we n'icyajyaga kikubabaza kuba ikintu cyambere na Karosi utarumeze neza ikintu cyambere nakubeshye indirimbo nyinshi nzikoresha kwa Karosi muri studio ya Karosi mfiteho mu producer ariwe witwa Moses niwe unkorera indirimbo nibazaga uburyo nzajya mfata Moses nkamukura kwa Karosi akajya kunkorera mu zindi studio nyine nkumva bigize gute bimvanze mu mutwe kabiri Karosi atuye hafi y'isoko rya Kimisagara niho nacaga njya mu isoko ubwo nagiye ntago ari ukukubeshya tujye tumugisha ukuri sibyo niho nanyuraga iyo nahanyuraga rero hari igihe nibazaga ati Karosi nambona aragira ngo hari niduhura ndegurikiwe nkimukubite uko niko kuri none uwo mudamu wiwe agacururiza ahantu ntambuka ndeba urumva sinari nkireba muri butike yo kwa Karosi kandi iyi mu by'ukuri mu buzima twe tubanyemo na Karosi nahahiraga iwe arabizi uzi ukuntu nakubonye wipompa ati njye na karati buriya yigo nyine urumva twajyaga tubana
tukanakina duterurana nyine tukumva ni imbaraga turabavandimwe mureke duseke kandi twishime naba byagize nkabwira Karosi ni mu mufuka w'umuceri amafaranga ndayabona igihe kiniki Karosi nawe haba hari akabazo yagize akambwira ati Ezekiyeli supporting gutya wumva mu byukuri twa satani yaduteye ariko twari abantu bafitanye umumaro nkabwira madamu tijya kwa Karosi kuri butiki ubwo rero urumva noneho Karosi akaba afite n'umugisha wo kubwiriza ubutumwa nkaba najya no gutyariza impano yanjye mu cyumba cy'abacuzi haba ku ruhande rwanjye nge nari naratakaje byinshi yanjye rwose yaba Karosi nawe yari yaratakaje byinshi kuko twari dufitanye umumaro ariko ndatekereza ko kuko duhanye imbabazi n'ubundi cyo twa izahabu satani yarashatse kutunyaga n'ubundi turayigarusha oya niko bimeze wacyumvise kuko nge ntago nifuza ko abantu bazonya ngo bavuge ko none se twe twabonye umwe yunze na iyo ni yunze n'umuntu nyine mba ni yunze nange ndumva mbohotse pende kandi nange ndabohoze Karosi yigeze avugana na Pastor Claude turi kwa Pastor Claude aravuga ati burya nange naratewe ndabyumva nange numva koko naratewe nibwo natangiye gutekereza uhana imbabazi na Karosi ubundi sinabishyikiraga ariko narabishyikiriye rero Karosi ngiye nkubaha nka mukuru wanjye mu bahanuzi namenye hakubaha nk'umuntu undusha kuyobora icyumba cy'amasengesho ariko nkaba nanakwigiraho kandi nkaza nkagira gute ngakora byari bibaje rero nk'abana bacuzi bamenye urumva n'ikintu kiwabaje ngiyewe Karosi ari mu bantu nakunze kandi numva nifuje kumwegereza inshuti zanjye harimo ba Pastor Claude n'aba bajiste noneho hari n'igihe yambwiraga ati umunsi nta biganiro mfite bigatuma tutajya gukora ahandi tukajya gukorera hehe kwa Karosi kuko twahabonaga location ibyo byose rero nabikoraga kubw'urukundo kandi nawe akatwakira kubw'urukundo ahubwo satani adusahuyemo rwa rukundo ntitwamenya ko dusahuwe ngo dutangirire hafi ubwo twese tumera turatoruma tujya muri urwo ruhogere tukajya ngo turimo turajya mu ijuru ko tutari kujya mu ijuru rero ubu nibwo abantu tubwiriza bwa butumwa bwacu bwo kuri YouTube bya bisambo tubereka ubu nibwo tugiye kubivugisha ukuri kuko twabivuganaga igihanda cyangwa nabivuganaga igihanda umuntu abagafite ikibazo nta gisambo uretse kunyerekana hari icyo twazanye nta kikuzaniye cyagize gutya gituma umugore rusize hari umanutse hasi wegera harya ko hamwe urumva gutya noneho gitaye umugore kiraza kirabeshya ngo reka mukopeze jiste nta mugore kigize ute gifite urumva ndabifite noneho yabwiye umugore we amakuru anje zonona hangaha neza reka ndebe uyu nguye aherutse guhanura aherutse kuvuga ngo agiye kuyobora ADP si nguwo mu murenge waremera hano hirya hangaha n'undi mugore ataye umugore rusize ataye undi mugore rusize urumva ubwo se urumva ibyo turabona umugore ngo nabonye sheri ubwo se umudiaspora atangiye kubeshya ngo mpa divorce nirongorere kandi uwo mwana w'umukobwa aratwita inda y'amezi abiri nta kibasha kurya nta kibasha kugira icyo akora uwo yaramutarirwaza yivugisha ikinyamurenge mwe mubibabaje mama we nuko yigana abanyamurenge atari umunyamurenge ubwo se icyo si igisabo bibiliya iravuga ngo twitege Yesu na Petero harya na Yohana baravuze ngo nge ndaci ingando ya Mose undaci ya Eliya unda ace ya Yesu ubwo rero tugarutse turi batatu Pastor Claude n'ashinde hano mu bazakabazo gatatu ariko wari ugiye kumbaza ngo icyo naho Pastor Claude ni umugabo nange ukubaza ariko impamvu nayo nyumaje wawe bwa nyuma bura jiste ngagira ngwicara amahane menshi kandi burangarakara vuba nyuma y'abana arebye inkoni yari yagize inkoni yari ya cyaraho ngaho gutyo ntago ndakara nditamunere ni sawa imbabazi zavuye ku mutima nta kibazo byarangiye byarangiye kuko ejo bundi barashimiye kongera gusubira kwa Karosi ahubwo ni Karosi ahubwo ategure nk'akantu ka Karori tugiwe nakwita naje mubaze pata naje mubaze kuko ejo bundi ngiye bashyitse impamvu yaneye ubwoba twakoranye ikiganiro arambwira ati muri ino minsi ndi kwambara udupira tugufi ati ndi kwitegura ko nahura n'umutipe inyongoza kubita ikofi
yambwiye ati buratoje nibishaka ati nta n'uburi mu mutamiro wanjye nagushyira ku ivi kuko yambwiye ngo muri no misi ntagazongera kwambara ipa ikoti niko yambwiye nase kubona ariko ntari herutse kubona nyine kubona yambara umupira oyi ikote ryanjye nageraga nanjye narimwubwiye ni najyaga nyura kwa Karosi ku muharu nkagira ngo nidukubitana Karosi arahita yirukaga cyangwa nge niruka kuko nari naravuze ni Karo ikote ryanjye rimwe ricekera mu mpanuka ntiwabibonye mbese nagira ngo nambare ibyo ntafite yagiye ikote rimwe ibintu ryo yageraga ryaracikaguritse byose barakanitabye yego turi kumwe na Pastor Claude Niyonzima Imana ifite PS karamel wewe uko mwakigira kose uyu nguye ni chef wa makuru cyane uyu ni president w'imihanda ni uduhu murayo namaro y'Imana urakomeye ndashima Kristo Yesu n'amere reka mbanze ngushimire abantu abantu bamwe na bamwe ku social media bagufata ukuntu ariko ntago twabivuza nanone ubu wese nyina gufata uko abishatse cyaka gushyira ushaka ikiba gikomeye nuko wewe wifata nuko Imana igufata yego kuri ibintu byagucira urubanza cyangwa se byagucira urubanza ukihana yego nta kibazo ngira sinagucira kasi nagucira urubanza ariko nanone nyine ndi umuntu umuntu atekereza ibisanzwe byiwe akanavuga ibyo ashaka yego ariko reka tureke kwibanda kwabo bantu reka nibande ku gikorwa cyane yego atekereza itaguhoza abantu bari bo na murakoze cyane na hashize iminsi itari mikeya ubwo Karosi yakoraga ibiganiro bikubitaze keri rimwe na rimwe ze keri nawe akavuga ati nanjye ndababaye agafata ibyo yakoresheje Karosi kera akabigaruraho hanyuma nyuma yo kubigaruraho rimwe na rimwe gahamagara ku mpande zombi nkatesha ngahana ariko wapi ze keri ati sinakicana na nuriya mugome witwa Karosi Karosi atoya reka mbaze muhabye mfite ibimenyetso birenze kimwe nkabwira nti ibyo bimenyetso ntabwo ari byiza nti kubera yuko ntabwo bitwubaka ntabwo byubaka societe nyarwanda nibyo hari cyo bita showbiz rero hari gi ibintu bya showbiz bikarenga showbiz ahubwo ukabona ko haje mu bugome bw'agaca n'inkoko ubu rero Karosi na Ezekeri bari bameze nk'agaca n'inkoko so nyuma yaho rero nibwo naje kubireba ndavuga mbona umugabo Karosi yatwuriye atangira kuvuga ko twariye mu rugo rwe ibyo bintu ndavuga rero wa mugabo we ahubwo kandi ibyo bintu bisaba imbabazi n'ukuri ku Imana yazisabye kandi twamubabaje yabivuze imbabazi ntarubanza okay nta kindi ndenze icyo ntarenzaho rero ni ugushima no gushima ubutumire nabahaye Zekeri nabanje mpamagara Zekeri nyuma mpamagara Karosi Pasara mpamagara w'Imanuro TV abimbaza ndavuga nti rero reka dushakishe igisubizo kuko ntabwo ari byiza kuko bari bageze aha gaca n'inkoko rero muri gaca n'inkoko ntabwo bikwiriye hirya y'ibyo turaba Kristo abantu bafite uko batubona kuri kamera ariko abaturage bafite uko batubona duturanye n'imiryango yacu ifite uko idufata Pastor Gist rero nawe yari yabijemo yari yabijemo ubwo Karosi yavugaga ngo ni pranka nta accident yakoze mu by'ukuri accident yari yayikoze ariko ndashima Imana ko Karosi yabasabye imbabazi nabo bagerageza kumusaba imbabazi ku byo baba baramukoreye kuko ntabyera ngo de ni ku munyarwanda avuga ngo ntabyera ngo de dushimire Giste dushimire Zekeri dushimire Karosi kandi dushimire n'abadukurikiranye bose kuri izi social media n'ukuri mubakire mubumve mubatega amatwi twese ntawe udatsitara baraka twese dukora ibyaha Bibiliya ivuga ngo niba dukora ibyaha natumaze kumenya ukuri ntabakiri igitambo cyo kubabarirwa ibyaha ariko kandi agasozi k'intanurwa kahiye abagabo babona aba banze kuba ka gasozi kahiye kandi kindi ibigira inama bigira Imana turashima rero ko habaye inama nziza turashima yuko inama bayumviye biba ngombwa kubaza no kuri kamera dushimire rero Bishop dushimira Apotre Ntambara Saturday Innocent Apostle Saturday turagushimiye aho uri hose buriya twabanje gukora inama baraka nawe inama wari uyirimo Apostle Saturday yahise agenda ariko turamushimiye naza kubona iki kiganiro yumve ko tumushimiye tubikuye ku mutima nk'umushumba n'umushumba w'Itorero Success Rural Christian Ministries Kibirongo Nyagatovu Imana imuhe umugisha dushimire Bishop Mugisha Gerard ni umugabo rwose mu by'ukuri ubona ko ari umugabo w'ibitekerezo abose nibo niyambaje niyambaje Gerard niyambaza Apostle Saturday niyambaza nawe ubwawe Baraka kugira ngo tuguhamagare niba bikuze nk'umunyamakuru uyobora iki kiganiro kugira ngo bigende neza rero dusabe buri muntu wese ubonye Karosi ubonye Ezekeri ubonye Juste ndetse nangije guhamiriza ndetse na Baraka waje ikiganiro hari ibyo bajya bitanga ibiganiro bya prank ibiro ntibabyite prank turi ku itariki runaka uyu munsi wa none
babyumve muri uku kwezi kwa kane tariki 29 nibwo gikozwe iki kiganiro bashobora kukibonejo ariko turashimiye buri muntu wese rero umudamu wa Ezekiel Mugeni Providence aho wabonye amakosa yose kuri Karosi yaba yarakuvuze akaguteranya n'umugabo umubabarije Ezekiel aho yaba yaragaragaye mu rugo rwa Karosi madamu wa Karosi Claudine akabona ko Karosi yageze hazana n'abana mu kiganiro narabibonye nabyitegereje ibyo byose Apotre Saturday na Jean babivuzeho rero nabo ni batanga imbabazi bumve ko rwose ibintu ari bizima kandi mu byukuri cyo twifuza no kubaka umuryango umuryango nyarwanda umuryango udasenywa umuryango udasenyuka ibyo nibyo byadufasha nibyo bigaragaza ko turi abakozi b'Imana nawe tugushimire baraka rero genda itava muri iki kiganiro ndagushimiye mbikwe ku mutima ndetse n'abandi bagabo bose bari bahari rero kugivamo ni ngiye gutegeka ibyo ukora ni nyagwamanganye ubusigaje kudukorera ikintu kimwe hari icyo nshaka kuvuga kuri Claude Claude cyambere ndamushimira kari umunyembabazi nigeze natakana na Claude sinigera nishimira umuntu witwa Claude ariko igihe kimwe tuza guhuza kandi ampimbabazi mita nsobanukirwa kari umunyarwanda kandi akaba ari umukristo ndamushimira mu nama ze yambaye hafi muri iki gihe cyo gushyamirana na Carlos we na Bishop Gerard mwese twaravugana kandi akava kuri jye akavugana na Carlos ntanambira uburyo yakasorinze Carlos n'uburyo cyangwa igihe yankasorinze ndamushimira ku ruhare runini yagize rwo kugira ngo agende duhosha ibyacu byageze naho bigera no muri Libu kugira ngo twese dufungishanye ndibaza ahubwo Libu yari ku rucute dosiye ya Karosi Ezekiel yajyanye dosiye ya Ezekiel Karosi yajyanye urumva byaramagasa ariko turashimira n'ubutabera bw'igihugu cyacu musaba ko abanyarwanda mbere ya byose biyunga Imana igibaho umugisha kandi ubuyobozi bwacu igibuha umugisha. Amen. Claude nge ngusabiye umugisha amajya namaza. Ngusabiye kuzahahuka ronka uwiteka azakugeze kure nta mutima mubugira. Amen. Uko nta mutima ugira mubi ni nako utifuriza abandi kugira imitima mibi. Nge ndagushimiye wankoze ku mutima wankoze ku mutima pe ndagushimiye kandi ngushimira ko aho ngutabaje unyumva. Aho tugukeneye ukatwumva ngiwe ndagushimiye na madamu wawe yumve ko ngushimiye nta kindi mfite numva nakwitura gusizina Imana izakwitura ibyo ukorera abanyarwanda n'abanyarwandakazi ndagushimira uburyo wageze kuri madamu nibishaka abandi byarabananiye n'umugabo we byaramunaniye wowe ugatangwa amafaranga yawe ukagenduka ndabigushimiye kuri izina ry'Imana kuri turabigushimiye igikorwa wakoze n'icyo abaga yamushyiriye umunyagara w'igitoro we yamaze ntacyure uwo munyagara nawe yarawujyanye noneho Karosi ngushimiye Claude mu maso yawe Claude Pasteri rero kindi gihe hari mwakino kiganiro sinzi urabikora mbere yuko dusoze ikiganiro turasenga turasengera uno mwuka abadayimoni bano barangi baturutse kwa nibishaka bateranye turasengera twike tukanyage mu izina rya Yesu urakoze cyane kandi nge nakoranye ikiganiro n'umubyeyi ariko uno mwuka urakaze nakoranye ikiganiro n'umubyeyi nzagishyira urebe aravuga ati uriya munyagwa agihanura ko inkambi ya Nyabugogo igiye kuba Nyabugogo igiye kuba inkambi ati hari abantu bahunze bajya muri Kenyanga ntambara irateye ngo n'ubu bavuga ngo bazagaruka mu matora ariko amatora yarangiye ibaze abantu barahunze ngo inzara ibintu dukora showbiz tuba turi muri showbiz nibyo ibyo navugiye muri social media umuntu abigarutseho akabijajinga ntabwo yabura mikosa ibyo Zekeri yavuze ibyo Karosi yavuze ibyo Juste yavuze ni nuko bimeze ariko noneho umugore wanjye umuntu nafataho nafate nkanje ariko ntafata umugore wanje ntafate kubana banje nufata Juste muvuge nka Juste ibyo kuko Juste niwe wizanye ariko umugore we ntabwo yaje hano nubwo n'umugore wa Juste uzana mubona yibwiriza ubutumwa bwiza uzamubona yavuze ku muntu nubwo n'umugore wa Karosi uzamubona yenda yibere mu byishimo n'umugabo wiwe n'abana be kuri social media ntuzamubona avuga ku muntu nubwo n'umugore wa Zekeru uzamubona yenda bari kumwe muri kamera hari ibindi bintu baganira ntabwo bazaganira ku muntu ibyo rero ntibivuze yuko umuntu ava atondagira umugabo ngo ahita ashibukira ku mugore n'abana rwose ibyo bintu numva ari byo bintu twareka
hanyuma imana ikadufasha ikatugira neza turi muri showbiz ni byiza abantu banabyumve batazabona pa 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 ni pa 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 ariko zitagize ibyaha zigize showbiz ariko showbiz igenda igatondagira urugo rw'umuntu aho rwose babyamaze kurenga showbiz babyafasha amategeko nibishaka kuyavuza ngo urugo rwe niwe sigara rutera akabariro nibyo rero buri ari kankubwire turi muri content yaza cyane ni showbiz rwose bo ibyo rero byose urugo rwara munaniye urumva urugo rwara munaniye no mugabo ikindi cyakabiri baze umve se baze umve nibishaka urugo rwara munaniye nibishaka ntaza ntazi ntazi uko inzu yishyurwa kuko aramutse amenye uko yishyurwa yamenya n'amafaranga nta nubwo umuntu w'umugabo nibishaka yari hari ahantu turebye kwaza kuri YouTube yambaye ntabwo yari mu nzu y'2025 muri Kigali iriya nzu ni 2025 y'uriya mudamu icya kabiri ntabwo Claude niyo nzima yajya kwinjira mu nzu nk'iriya use Claude nakwicara n'intebe n'agadobo ko kwicaraho ntagahari ahubwo kakadobo yavuze ngo yaramumenye hingari ko nakujya mbona hari kuko aba mu cyumba se wagezemo so urumva rero ikindi abana ntazi uko biga ntazi uko bavuzwa so urumva nyiri igipangu nyirizina ukodesha umudamu wa nibishaka avuga yuko nibishaka rwose atari umugabo mu bagabo iyo umuntu atari umugabo aba ari ikizo iyo umuntu atari umugabo ari iki aba ari umuhungu oya wavuze ngo icyari ya Justin bavuze ngo mageragere ari akantu rero ni ukuvuga ngo yari yavuze ko mageragere ngo hajya abagabo noneho ntanga urugero ko nk'umuntu wafashe umwana we ku ngufu koko waba ari umugabo nk'umuntu uvuga ngo umugore yamumennye inkara ari umugabo nanone aravuga ngo umugore ngo acuranze indirimbo ngo zicyunamo ngo atari mu cyunamo buri munyarwanda yemerewe gucuranga indirimbo zo kwibuka igihe so rero icyo navuga nibishaka tumusengere hanyuma nawe yahinduka tumusengere kuko we yarasengereye ntabwo yasenze yarasengereye ntiyasenze ikindi dusabire umugisha abantu bakomeje kubana n'umudamu we n'ubu nditegura gusubirayo njyanye imashini hari umuntu wambwiye ngo barashaka kuba imashini yo kudoda umudamu nawe ajya ku miryango y'amaduka nawe atangira ajya kubita amaguru ajya anyonga fureshi kuko ngo yize ubutayeri n'umutayeri gahunda ya sisere bata barana abapagane ibyo bibone barabana fureshi rero ubwo rero ndumva ibyo byose damoro azanajya he numvisha ariyo nshuti imiriro imana yamaze kubibona ko mutima bahushe do tsize kele bini fo taya wi sase meni gro faji si bihagararo mwese rero abantu mwese mutunga ibiganza hano Bishop muhamagare na aposto naze hari aposto yagiye Aposto Saturday. Yagiye. Mana turagushimye mu izina rya Yesu izina rifite ubutwari n'ubushobozi witwa ndeho kandi uzahora yiteka ryose kuko ari nta rindi zina twahaye mu isi no mu ijuru ryo gukizwamo usibye rya Yesu Kristo w'i Nazareti muri aka kanya dushimye imirimo n'ibitangaza ukora kubwa Ezekiel Rukundo kubwa Francois Uwihoreye Karosi kubwa Pasiteri Hakizimana Justin abo bose mwami Imana bagaragaraga nk'abantu
badasobanutse imbere y'amahanga na social media bitewe n'amagambo bateranaga umunsi ku wundi ariko kakanya ugaragaye nk'Imana rurema Imana ishobora byose ubwo Pawulo ageraga muri Atenayi yasanze icyapa cyanditswe ngo Imana itamenyekana arababwiye ati nge kubabwira Imana rurema yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose iyo niyo Mana ikwiriye gusengwa iyo niyo yashyizeho imbibi z'ibihugu nanjye muri aka kanya ndagushimiye kubw'umuhuro mwiza kubw'umubonano mwiza abo bagabo babashe kugira ibiganiro byiza bongeye gusubira mu mutima Karosi agiye gusubira kwa Ezekiel Ezekiel agiye gusubira kwa Karosi Kristo agiye gusubira kwa Karosi twese twongeye kwibona nabo aka kanya turagushimiye ibimenyetso n'ibitangaza bikomeza gukoreka buri munyarwanda wese wumva ikinyarwanda abari hirya no hino ku isi yose reka data twese banezezwe n'iki kiganiro turagushimiye kujya mu rukiko waravuze ngo dusabe tuzahabwa dushake tuzabona dukomane tuzakirwa buri muntu wese mu rugero agera mu ijwi azagezwa kandi Gaburiye aratubwira mu butumwa bwiza bwa Luka 12 umurongo wa mbere mu bisenta ntizabura kubaho ariko ababizana bazabona ishyano aka kanya Ezekiel abonye ko atagomba kuba igisitaza Karosi abonye ko ataba igisitaza Ezekiel cyangwa se Kristo ntabwo ari igisitaza ahubwo basanze data twese ibyiza ari uko bajyana mu ijuru kuwa n'amatwi abiri n'amazuru yose n'amaguru yombi n'amaboko yabo yose kuko ijambo ryawe riravuga ngo ibyiza bene uwo nguwo usitaza abandi ni uko yakuwe kwavaho akajya mu ijuru afite ukuboko bakiranutse kuri ibi rero baraka amwe dusaba wayo iki kiganiro kiriza dushimiye apotre ntambara satani dushimiye bishop Gerard dushimiye abavandimwe bose twa turi ko muri iki kiganiro hirya ya kamera bana batuye ibintu bijya ku murongo buri imana rurema buri imana ivuga bikaba wateye kamera komera buri muntu wese turasaba kujya mu data twese ntabari twe izina rye ntabwo icyubahiro Pawulo yaravuze ngo akiri umwana yavugaga nk'abana agakora nk'abana ariko amaze gukura avuga iby'abantu bakuru akora iby'abantu bakuru arongera avuga ngo naho yavuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko atagira urukundo yagaba rwose natwe muri aka kanya urukundo rwawe nirwo rutwuzuye bituma data twese tubashe guhura no guhuza bantu bakoze kubwo guhuza Kristo Ezekiel na Karusi tubasabiye umugisha rero umuvumo wose turawirukanye abazimu n'abazimukazi karahasi hose tuziteje n'agaciro urakoze ugiye ugaruke mu ngo zabo ugiye ugaruke mu badamu babo ugaruke mu mirimo yabo kuri yutubi zabo duteshe agaciro imbaraga z'umwijima ibyo byose byabarwanyaga tubiteshe agaciro urakoze kwizekerera amatwi y'abajya mu matwi abajya mu matwi kumva papa kubera iki wiyunze na kanaka abo tubakindi kujya mu mwuka urakoze kwizekerera kugira ngo nanjye ugende abandi nanjye umusigaye sabye umugisha nize mu izina rya Yesu wi tile bosi kandi mahoro kotala wi Imiriro Imana yamaze kubibona ko mutima bahushe. Do tsize kele. We been for. Taya we. Sase medi kuro. Waji, si bihagararo. Eh. Mwese rero. Abantu mwese mutunga ibiganza hano. Bishop General ari. Bishop. Bishop uhamagare na aposto. Ndabonye ahantu aragarutse. Naze hari. Nimuze hano aposto ari. Yagiye. Aposto Saturday. Yagiye. Aho hari? Barakapfukama. Uragoma bara. Pastor Emari he. Uragoma. Pastor Emma. Ndawe nawo hari. Okay, twagi. Nacho. Mana turagushimye mu izina rya Yesu, izina rifite ubutwari n'ubushobozi, witwa ndo kandi uzahora iteka ryose. Kuko ari nta rindi zina twahaye mu isi no mu ijuru ryo gukizwamo, usibye rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Muri aka kanya dushimye imirimo n'ibitangaza ukora, kubwa Ezekiel Rukundo, kubwa Francois Uwihoreye Karosi, kubwa Pasteur Hakizimana Justin, abo bose mwami Imana,
bagaragaraga nk'abantu badasobanutse imbere y'amahanga na social media bitewe n'amagambo bateranaga umunsi ku wundi, ariko aka kanya ugaragaye nk'Imana rurema, Imana ishobora byose. Ubwo Pawulo ageraga muri Atenayi yasanze icyapa cyanditswe ngo Imana itamenyekana, arababwira ati njye kubabwira Imana rurema yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibiriho byose. Iyo niyo Mana ikwiriye gusengwa, iyo niyo yashyizeho imbibi z'ibihugu. Nanjye muri aka kanya ndagushimiye kubw'umuhuro mwiza, kubw'umubonano mwiza, abo bagabo babashe kugira ibiganiro byiza, bongeye gusubira mu mutima. Karosi agiye gusubira kwa Ezekiyeli, Ezekiyeli agiye gusubira kwa Karosi, Kristo agiye gusubira kwa Karosi. Twese twongeye kwibona nabo. Aka kanya turagushimiye, ibimenyetso n'ibitangaza bikomeze gukoreka. Buri munyarwanda wese wumva ikinyarwanda, abari hirya no hino ku isi yose, reka data twese banezezwe n'iki kiganiro. Turagushimiye kugira ngo twikore. Waravuze ngo dusabe tuzahabwa, dushake tuzabona, dukomane tuzakirwa. Buri muntu wese mu rugero agera muri rwego zagezwa. Kandi Gaburi yaratubwira mu butumwa bwiza bwa Luka 17 mu murongo wa mbere. Mu bisitaza ntibizabura kubaho, ariko ababizana bazabona ishyano. Aka kanya Ezekiyeli abonye ko atagomba kuba igisitaza, Karosi abonye ko ataba igisitaza, Ezekiyeli cyangwa se Kristo ntabwo ari igisitaza, ahubwo basanze data twese ibyiza ari uko bajyana mu ijuru kuba n'amatwi abiri n'amazuru yose n'amaguru yombi n'amaboko yabo yose. Kuko ijambo ryawe riravuga ngo ibyiza bene uwo nguwo usitaza abandi ni uko kumwe kwavaho akajya mu ijuru afite ukuntu gukiranutse, bakiranutse kuri ibi. Icyo rero dushimiye kubwa mbaraka arwende usaba wayobo iki kiganiro kureneza. Dushimiye Apotre Ntambara Satani, dushimiye Bishop Gerard, dushimiye abavandimwe bose twari turi kumwe muri iki kiganiro hirya ya kamera. Mana batumye ibintu bijya ku murongo. Buri Imana rurema, buri Imana ivuga bikaba urategeka mwakomera. Buri muntu wese turasaba kujya mu data twese, ntabari twe izina rye ntihabwe icyubahiro. Pawulo yaravuze agakira umwana, yavugaga nk'abana, agakora nk'abana, ariko amaze gukura avuga iby'abantu bakuru, akora iby'abantu bakuru. Arongera avuga ngo naho yavuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko atagira urukundo yangaba rwose. Natwe muri aka kanya urukundo rwawe nirwo rutwuzuye, bituma data twese tubashe guhura no guhuza. Bantu wakoze kubwo guhuza Kristo, Ezekiyeli na Karusi, tubasabiye umugisha rero. Umuvumo wose turawirukanye, abazimu n'abazimukazi, karani zose tuziteshe n'agaciro. Urakoze, ugiye ugaruke mu ngo zabo, ugiye ugaruke mu badamu babo, ugaruke mu mirimo yabo kuri YouTube zabo. Duteshe n'agaciro imbaraga z'umwijima, ibyo byose byabarwanyaga tubiteshe n'agaciro. Urakoze Kristo, amatwi y'abajya mu matwi, abajya mu matwi kubira mwakoze sibyo, kubera iki wiyunze na kanaka, abo tubateshe n'agaciro. Urakoze Kristo, kubibona kuko nanjye ujya ugenda abandi nanjye umusigaye. Sabye umugisha nize mu izina rya Yesu. Oui, chile bosque. Baho bahaguruke bahoberane, bahaguruke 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 bahoberane, bahaguruke bahoberane. Oya, igwe igwe Robert dufite tamure ya Robert. Mande ko ya Siri Glere sasoma. Mudwe tamure.